nari mvuye ku ntabwo ishuri. wari uvuye ku ishuri icyo gihe, bari bagutumye ko hari igihe bagutumaga. Usibye ko atari na wari konti. n'akana nyine si Ubu byose. ibintu nari nambaye. Reka tukwibutse. twaragutumaga na fanta n'iki. Oya be wimenyera. Ndabeshye se. Ushamba ivuge. Ntabwo tuguseka nishimye. Nshaka use kubabaye. Umva wambonye nambaye ntabwo ari kontoni. Ko kontoni nazambaye niga Rwamara utaramenyana. Ntabwo wabyibuka sheri. Umva ngenda byibuka. Amahoro y'Imana bane namwe Nyagasani akomeze kubandindira. Twebwe tumeze neza turashimira Allah. Be womeze gute? Alhamdulillah nanjye meze neza. Nawe? Njye ndi kumwe nawe mba numva meze neza cyane nta kiba kibura. Nkavugisha ukuri. Wese bameze bite? Njye biba birenze nyine. Nabibona se. Hari ikintu nifuje kukubaza. Duhise tangira ku bibazo nyine. Oya ni ibiganiro. Ibiganiro. Iyo bavuze ngo ibiganiro kandi utangiye ubaza. Nari mvuze nabi sorry. Okay. Sorry teacher. Okay. Iyo bavuze ngo urugo rwiza wumva iki? Kugira ngo mfite imyaka 40 pe ntago ndayigeza imyaka 40 ku buryo. Oya basi nsubiza nk'umuntu ufite 30. Urugo rwiza. Urugo rwiza ngiye kuri njyewe nkanjye nyine ubwo uvuga ko mfite urugo ni ahantu hama amahoro, ahantu nyine uko mbyumva njyewe iyo urugo rwiza hari abagabo bakwepa ingo zabo ugasanga nyine araye nko mu kabari kuko nataha mu rugo nyine wenda ari bubura amahoro n'iki. Nge urugo rwiza mba numva kuri njye ari ahantu ngirira amahoro ntekerereza cyane ibintu byiza gusa yego habamo challenge ariko urugo rwiza kuri njye mba numva ari ahantu hamesheje nyine iyo mparimo mfite amahoro. Amahoro mu mutima nkatekereza neza nyine nta mishiha mfite. None se ufite nyine amahoro mu rugo rwawe cyangwa tugushakira urundi rugo? Ibyo ndi kubipanga ndi gushaka izindi nkwano zo kujya ahandi. Umereye nabi cyane. Gute? Uraneza. Gute nyine bivuga. Uraneza. Oya ameze neza actually yashize umwaka n'igice. Tubanye kandi Imana yaduhaye umugisha nyine. Amen. Dukubira gatatu icyarimwe. Kuri njye ndumva ameze neza. Yego hari inzozi ntarageraho ariko kandi nzazigeraho ndi kumwe nawe kuko meze neza. Imana ishimwe. Nyagasani yumva ubusabe bwacu kuko ubusabe bwawe nibwo bwanjye n'ubwanjye nibwo bwawe sibyo? Cyane. Njye rero ukuntu mba numva urugo rwiza nawe ngiye nyine guhita nkwataka. Urugo rwiza ni urugo buriya umuntu aba arimo ni rwo rugo rwiza sibyo? Urugo umuntu aba arimo? Yego. Nyine urugo rwiza ni urugo urimo. Niyo dusuye abantu se cyangwa urwawe? Oya urwacu. Okay. Yego. Urugo rwiza ni urugo ndimo. Urunguru rwa hano kwa Mutabazi. Ni rwo rugo rwiza. Sinzi nimba hari n'urundi rugo rwiza rubaho. Urwonzi ni urwo turimo. Urwego. Urw'abandi ntabwo mbizi cyeka nabo batubwiye uko bimeze ariko ngewe urugo rwiza ni urwo ndimo. Ikindi kubana n'umuntu mwumvikana ugufasha. Mbere na mbere njye mbanze nanagushimire unambabarire kuba naragukoreye plank ariko nyine ntago aba ari urwango ahubwo nuko buriya tutumvikana utanshyigikiye ntago natinyuka kubikora. Utari kujya uneguza numvishe ngo plank baraziteguza. Nari nshobora kugutuka nk'ikintu kandi uri kuri kamera. Abantu bose baravuze ngo kuno yavuze ngo ahe. Ibira biroroshye iwacu ni Igisenyi twemereye kuvuga. Abantu b'Igisenyi ngo bafite impano yo kuvuga. Abantu babyemera ko abantu b'Igisenyi bazi kuvuga bize mangara ngo hangare. Baze kubyandika muri comment. Rero nyine nsubira inyuma gato ngenda bigushimira kuba nyine umfasha. Niyo video yaza utayirimo ariko ibiherekejwe n'imbaraga zawe nyinshi n'amadowa yawe menshi cyane. Rero uyu munsi nifuje kugushimira imbere y'abakunzi banjye kandi nawe ubafitemo ari benshi. Harimo abantu baba bavuga ngo bakunda ukuntu uvuga witonze. Yego kunshimira bigenza guturama iki? Hari ibyo ndi buguhe
hoya ariko kamubwire ndi gutegura kuzaguha gift nini nzayigurira hano imbere ya kamera kubera ko nawe ibyo umfasha byinshi bijya imbere ya kamera noneho hakaba n'ibindi nzagushimira bitazajya imbere ya kamera. Ibyo bitazajya imbere ya kamera babimbwiraho gatoya. Bizajya imbere y'umuryango. Imbere y'umuryango. Bizajya imbere y'umuryango. Mwite unafunga. Kankubaza ikindi kintu kimwe. Kubera iki iyo nk'ubu ngubu ukumva nk'umuntu uramubwiye ngo urugero ngo Shakira yapfuye ahita akubaza ngo niki cyamwishe aho kugira ngo abanze avuge ngo pole Imana ibahe umutima wo gukomera Imana imwakire mu bayo ahubwo ugahita wumva ngo yishwe n'iki yararwaye cyane uburozi ni ukubera iki ibyo bintu abantu babigira ubona ari yehe mpamvu? Mu Rwanda ntago ndi mukuru cyane ariko abanyarwanda tugira akantu ko gusubiza ikibazo ubaza. Igisubizo nacyo kiza kibaza mu Rwanda. Urumva umuntu arakubwiye ngo runaka yitabye Imana nta yindi reaction wese ushatse kumenya nyine nawe wisubaza yishwe n'iki. Numva ari nk'umuco wacu twakuranye kuko ntago wavuga ngo biba ahantu hose. Ntago ari bibi se? Aho ngaho naba nkubeshye kuko umva ikindi bijya gusa. Ukahamagara nk'umuntu ukamubwira ndi kwa muganga aho kugira ngo ubwire ngo pole akahita avuga sha warwaye iki none se umazemo iminsi ingahe yawe niba nyuma ahita turuna ubwonko akumva ntago yabanje kubaza ibitari ngombwa ngo sha ngo pole ngo ubuse ngo urimo serumu se. Ibyo bintu uba birakwiriye nyine kubibaza umuntu utaranamugeraho kwa muganga. Ese ubundi uri kwa muganga byo birakwiriye kubimubaza cyangwa ukwiriye kuza wowe urabivuga ku ruhande rwawe ko ubyumva ukwiriye kuza kumusura nyine ntiwirirwe ubaza umuntu ngo none se ngo basanze impamvu njye mbivuga ushobora gusanga uwo muntu afite indwara nawe ubwo atarakira ko arwaye noneho najya kuyiganiraho ararushaho kwiheba wenda ishobora kuba ari indwara idakira nka kanseri diyabete ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa se hari n'umuntu ubaza ngo umeze gute arwaye akahita aturika akarira. Si ubazi ko babaho? Hari abantu ntagiye mpura nabo nk'abo barwara cyane Imana nyine ntabwo bari kurwara cyane sheri nawe urumva bavuza indwara zikomeye gusa. Reka nkubwire ushobora kumumenya nawe kandi ari bwo bwa mbere yirwaye akaba arwaye nka kanseri ukajya kumusura aho ngaho wagiye kumusura wenda n'uwo munsi nibwo yayimenye ariko ugatangira kumuhata ibibazo ngo basanze se urwaye iki ngo uzava hano uryaye utwo tuntu wumva turi ngombwa. Aho ngaho rero ngiye kukubaza umuntu ubundi tuvuga urwaye nk'uko nyine uri kubivuga uba wumva uwo muntu nk'ubu nguhamagaye wenda uretse ko nyine umugabo wawe tuvuge nka Siraje aguhamagaye uri kwa muganga waraguhamagaye typically ntabwo yari azi ko urwaye uhise umubwira ko uri kwa muganga urumva Siraje mbese we yahita kubaza nk'iki murakwepa nubanze kunsubiza ngewe biragoye kuko nta nyine sindahamagara umuntu ngo nsanga ari kwa muganga ngo mite nanjye mubaza gutyo. Noneho bivuga muri rusange ukuntu mba mbibona ni umuco w'abanyarwanda nyine wo kubaza gushaka kumenya amakuru cyane twese nyine uba wumva umuntu ashaka kumenya amakuru cyane. Noneho ngaho mbwira urumva biba bikwiriye aho hari aho biba bikwiye hari n'aho biba bidakwiriye. Umuntu tuvuge urugero n'umuvandimwe wawe sibyo ari umuvandimwe wawe ageze mu bitaro wenda agezemo wenda tuvuga agize accident ya moto baramujyanye kwa muganga ntiwari unabizi ageze kwa muganga araguhamagaye arakubwiye ndi kwa muganga ntuzi ukuntu yahageze uzahita umubaza gute wowe? Reka nkubwire ntabwo mba numva ari byiza guhata umuntu ibibazo kandi nanone ari mu kibazo. Ndabyumva mba numva ku ruhande rwanjye niba nguhamagaye nkakubwira ndi kwa muganga ahubwo ikintu bagahita kumubaza hehe ku bihe bitaro kugira ngo ntajya kuyobagurika. Wenda urugero ndi kwa Nyirinkwaya nyine nkayitanza ikindi ushobora kumubaza muri kangahe cyangwa se kuri urgence nyine urihe kugira ngo uhite umugeraho. Niba umaze kumugeraho uri kubona situation arimo uri kubona nimba ashaka arakuvuga niba ari accident bishobora kuba biri inyuma
ubonye nanone ari umuvandimwe wawe ushobora kwegera umuganga sibyo akaba ari ukubwira ariko umuntu araguhamagaye ngo ndarwaye cyangwa ndarwaye kuri telefone yewe usinye n'umuhati ibibazo nk'ijana ntuhise umubaza ahantu arwariye oya njyewe ku ruhande rwanjye mba numva ari bibi uri kure ubaye se uri kure utari mu gace uri Gisenyi se wenda uri kure birumvikana sheri wambwa none uri kure wemerewe kubaza se noneho uri kure ushaka kumbwira ushaka kumamagara nerinda rwaye sibyo urugero wenda nka teta aramamagara ambwira ati nerinda rwaye ushaka kumubwira teta pole sibyo none se ntabwo ndi hafi nkabaza no kumusobanurira ntabwo ndi hafi mbaje kukureba none se birakomeye bimeze gute sibyo aho kugira ngo numve niba nshobora kwigomwa nkava mu byo narindimo nkajya kumureba kuko hari igihe babikubwira kuko nta n'undi muntu afite hari n'igihe babikubwira kugira ngo abikumenyeshe nubwo hari abandi bantu bari hafi yego njyewe ku ruhande rwanjye ni gutyo mba mbyumva ariko ibintu byo kwifata ugatangira kubaza umuntu ibintu nk'ijana rwose njyewe ndi mu bantu bashobora kurwara mwihagarara ukajya umbaza uko umeze nkaba akomeze neza ariko nanone byanze uramutse umbajije ukambwira ngo bimeze bite narira narira njyewe ndi macozi aho usibye ko ntihagire umuntu unyita macozi ni ukukwita macozi nibyo ntabwo bishye ngo najya murandira wazasara icyumweru cyashira utarize ndizize kubera ko mbabaye cyangwa hari n'igihe nishima nkarira yambajije kurira gusa dusubize ndarira byose ushobora no kurira muri filime wenda hari icyumweru gishira utarize niko mbajije birashoboka ko ubu nyine maze iminsi narakennye nta muntu uri kumamagara ngo njye gukina maze igihe narira utarira byo gushaka amafaranga none ariko maze iminsi nsaba Imana kubera ko hari umuntu ndimo ndasabira kuri Nyagasani ndasaba nkasaba nkagira ngo nkarira narira umuntu umusabira iki ndamusabira Imana imuhe kubura amahoro mu mutima we akora ibyo agomba gukora kugira ngo ayabone hari abantu hano hanze bigize abanuze simvuga byinshi ka message karamugeraho nimba uzi ko wazurumye umuntu gira vuba utanga iby'abandi njyewe aho kugira ngo nzajye kukwishyuriza ahandi hantu nagusomera amaduwa nk'ijana nkasaba Imana ikakubuza amahoro ukanyishyura birashoboka si ibyo bintu birashoboka nyine bereka nkubwire niba Imana yaraduhaye abana batatu urabyibuka tukayisaba ko hazaba harimo abahungu 2 n'umukobwa yego bigacamo nta mpamvu yuko rero n'ibindi bitakunda umbabaza ngusabira ku Mana menya kuri kugera akagatoki ku kandi ngusabira ku Mana uri murasaba ngo zimanuke saba Imana ngo zizamuke inki zimanuke komeze nk'uri gutanga message nyine inki zimanuka inyatsi ibintu nkubwiye byose urabyibuka ni byinshi ntabwo ubyibuka byabibabaje none se kankubaza ubu ngubu usigaye ugenda mu muhanda abantu bakavuga ngo uriya ni Mutabazi n'akana mu kanya mbonye akana kari kuvuga ngo dore Mutabazi hakaba n'abantu bakubona bakavuga ngo ushobora kuba usa n'umugabo wa Ketchup hari aho bashwanye muri lift yari ako kazi mbese bafunguye lift ngiye kwinjiramo mbona baruzuye ariko nsubira inyuma nyine hari harimo umuntu tuziranye aza kumbwira ukuntu nyine nyuma ngo babishwaniye bahita bajya kuri YouTube nyine bari muri lift kugira barebe nyine bacimaka barebe ko ari ngewe nanjye ndumva bitangiye kumera neza dawuna misiri imbere nzajya nyura ahantu umuntu akama n'amafaranga idafite amafaranga nta kibimaze umva kandi akuntu Mana yanjye n'amafaranga so nuko uzanyishyura rero nge nzakwishyura turabibara gute kuri buri muntu ukubanya akakumenya uzajya umangaye ahubwo ho uzajya umangaye ngaho none se ubwo ngubwo reka nkubwire wanshyize hanze umva ukuntu atari bibi uruhande ku gasi oya genda gaceza nose twe turi ku gasi reka nkubwire be nk'ubu ushobora kujya ahantu bikagufasha hehe ese mvuge vuga nyine mvuge hantu twajyaga tunyura akavuga ati sawa reka nkwihanganire kubera ko bivuge hehe hari ahantu rata twajyaga tunyura
bakakubwira zana bikagenda okay reka tukubabarire kubera ko uherutse kwibaruka gutya na gutya bakata babimenya binyuzemo nutama amafaranga ndibuze kubivuga nayo ngo kandi icyo kintu cyarakemutse ubu ngubu bitewe n'iki cyakemuwe nawe ariko ahantu cyagiye kigenda neza ni njye wabiteye aho utabaga uhari aho nabaga nahari warakoreshaga telefone wowe wabaga umeze nk'umuntu ufite irangamuntu yanjye barayigendana rero murumva ko ibintu byabigenze neza ubu ngubu nko mu kazi kawe bashatse bagukoresha nko ku bintu byo kwamamaza bose mu minsi iri imbere nzamuganiriza ku bintu burya yakwamamaza kuri Ketchup TV show aho ya nawe nubwo yagukoresha muzamushyiriramo makeya muzamuca makeya kuko urumva buri muntu reka nkubwire ndetse ko akoresha umugabo wawe aramukoresha akamuhemba umuntu uguhemba agahemba n'abandi urumva afite amafaranga menshi afite amafaranga menshi agomba kuzazana amafaranga menshi kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza wowe bigende neza nanjye bigende neza n'abantu badukurikira bigende neza gute ushaka akayazana gute agomba nyine kuzazana amafaranga menshi tukamamaza kwamamaza byo tuzabimuganirizaho twumve agomba kuzazana tukamamaza ni ngombwa yewe nta kwamamarije byagenda neza kubera nshobora kuzajya mbona nambaye umupira w'umuntu yajya nk'abantu bazi nka kampani ku munsi ntabwo byarenga adahamagawe n'abantu 20 kuko ndagenda pe ntabwo ujya wicara kamubaza sheri ni akahe kantu ujya ubona njye nawe duhuriyeho ngiye ntabwo ako kugenda nta karimo kuko ndumva aricyo ushaka kuvuga oya mbwira ni ukugenda ko ntabwo nkunda kwicara hamwe sha duhuje kugenda wagira ngo turi impanga kuri aka kantu duhuje kugenda ijana ku rindi mbishimira Imana iyo nza kubona umugabo udakunda kugenda nkanjye njye nawe kubaho mbabaye wallahi nkunda kugenda Mana yitse n'ijuru we reka hari abantu benshi mwahuye bakakubaza kuri planka nagukoreye nka batatu abantu ntabwo bajya bamfa kumvugisha ko ntabwo mvuga nese ko mangenda nyine mu muhanda witonda ni ibisanzwe ariko babona babona witonda wowe ntabwo ntabwo nitonda umuntu witonda hano aha twicaye ni stage oya aha hantu turi batatu nubwo gatatu batamureba aka umuntu hari witonda biri sereye ningewe ugira n'isoni ugira n'isoni sinzigira be simbizi tinya Imana ugira isoni gute be nari mvuye ku ishuri icyo gihe bari bagutumye ko hari igihe bagutumaga usibye ko atari na konti we n'akana nyine ubu ibintu nari nambaye twaragutumaga na fanta n'iki oya be wimenyera ndabeshye se ushamba ivuge ntabwo duguseka nishimye nashakutse kubabaye umva wambonye nambaye ntabwo ari kontoni kuko kontoni nazambaye niga rwamara utaramenyana ntabwo wabyibuka sheri umva ngenda byibuka nari nambaye ijipo ya kivugiza y'ubururu cya shitingi n'ishati y'ishuri nyine nambaye iniforume ariko hasi zabaga ari shitingi nibyo nari nambaye n'ishati yuzuyemo ibiraka ibiraka ntabwo nari kubibona kuko warinjiye nyine ndakubona uhita usubira inyuma umbonye rero tubwire ukuntu byakomeje navuganye na Ngabire nyine ndamubwira ni kariya kana se nakahe gutyo arambwira ngo ni murumuna wanjye nta kindi kuki ushaka kumenya ibintu byinshi n'ibyo gusa ba nk'umusilamu ubusilamu ni ukuvugisha ukuri nibyo nyine none uragera mubwire ngo namubajije ngo iki ambwiye none se nahise mwaka pasi ntabwo nahise mwaka pasi wari ukiri umwana wibuke ko nyine wari wambaye niyo konto hari ibintu yanze kuvuga nta bya pasi yabayeho hagati yacu nayo hatazajya n'umuntu babeshya ngo bari abantu ngo narabahuje ubu yari umugore wa mukuru wanjye ari nayo mukuru wawe umusista wanjye witwa Diane umugabo we ni mukuru wa Mutabazi ba mama wabo baravukana akaba ari na pare na marene akaba ari na pare Diane akaba ari marene mu mukuru kanye muri n'ejo bundi baribarutse mbese twibarutse mu mwaka umwe bibarutse akana keza k'agakobwa twagiye basubireyo nta mahwa bahe message ariko ubundi ngabe subirayo wongere usubireyo none ibyo mahwa tuzabivugana nyuma amahwa yo ntayo nayo tuzaza kuyakura ahubwo twayakuye mu nzira amen umva mubwire be
aho ni ahambere nyine harimo ibyo uriye nta ribi, hari umunsi nanjye nzakwishyura. Twagiye ni ryari naje kugusura bwa mbere, waba waribanaga waba oya, nza kugusura bwa mbere ntabwo wibanaga. Naje nambaye iki? Naje nje kugusura gusa cyangwa hari n'ibindi bintu byari binzanye? Kuko nazaga iwanyu nzanywe n'ibintu byinshi. Hari igihe wazaga uzanye isombe nje kuyitwara. Hari n'igihe naje nje kuyitwara, hari n'igihe nahaje nyizanye. Icyo gihe cyo ntabwo waje uje kunsura wambaye nimba umupira w'umutuku wa t-shirt n'akamini nyine k'ijinsi y'ubururu. Inkweto ntabwo nzibuka, ushobora kuba zari Masai. Nari nyine bwa mbere naje nzanye isombe, naje nje kugusura. Byagenze bite, wanyakiriye? Nkwakiriye neza, nkubaza icyo kunywa uracyanga, nimba naguhaye amazi nikera ntabwo mbyibuka bibiri na kangahe. Icyo wibukamo? Icyo nibukamo ntubuka ko utavuze, warinze utavuze. Naje uricara ukandeba urinda utavuze. Naje sinzi gukora iki, ubwo akubera murabeshya. Narinze okay, ikintu nzi ni uko wamvugisha akakubwira ngo ndavuga, nkareba hasi, ibyo ndabizi. Hanyuma nta kindi nyine buka neza. Nana bizu nta kintu na kimwe. Ntabwo nibyo ashaka ko mvuga. Oya vuga. Bizu nyine urumva barayima, ariko apana ya bizu nyine y'abantu. Niyo kudoma. Y'amasoni. Okay, twagiye ikindi. Aho ni ahambere, aho naje nibwo nari nje kugusura, naje gutwara isombe. Naje gutwara isombe. Naje gutwara, ari ukuntu bajyaga bantuma nkava kurya nyuma nkajya teni tutu aho babaga iwabo, yabanaga n'abandi bavandimwe bo ngabo nari ndi kuvuga. Nkagenda umuhanda wose n'izuba muremure njyanye isombe, ngenda neza sinjya nitera ivumbi burangiye kuva ngenda umwana. Noneho nzi ko ngiye no kujya ahantu hari umuntu nkunda, nanjye mukunda, nubwo nari akana ariko nari mbizi ko mukunda. Nako nari agashinze. Ibyo byo ni ihame. Mbizwa nari nzi kujya kuva wapi? Nagushobotse. Noneho ni ryari naje kugusura muri ghetto? Ghetto nayigiyemo 2012 muri umva hari nko muri Novembre gutyo. Waje kunsura muri ghetto 2013. Ndumva 2013 ukwezi sinapfa kukwibuka neza. Nibwo nakwishyiriye moto yakuzanyishiza nsubiza amafaranga yanjye. Ahubwo reka nkubwire, shakira gihe ntabwo byari bimeze neza. Ntabwo ari worohewe. Nyine nari umusore nyine umwana nyine. None se barangaruriye nibyo ushaka kuvuga se ko mutari yangaruriye. Ego zamura mikoro hataza kugira akantu kaducika mbabarira. Wazanye amafaranga 1000 nyine mvuye kwa papa mu Miduha, niho twabaga. Yego Twishyura moto 600 400 barayago. Nta ni mu nisi nari kuyamuha umumotari. Nkuye wari bumbwire ngo ishyura ukayama nkishyura mutara kangarurira. Nanjye bine nkaba nako 400 nkaba ndayagumanye. Ahubwo nagwaye 5 kuko urumva wibutse 4. Ibyo bine kuyakura. Ibyo bine bivuye. Oya, wari umunyeshuri sibyo? Ibyo bine. Wari umunyeshuri. Umunyeshuri udabona Jean de Poche. Ariko yabaga ari ku mubare. Itiki yakujyanaga hirya iriya ku ishuri. Reka nkubwire, aho uzakoresha uko ushoboye rimwe ufata akantu k'akambaraje ushyiremo ibyo biceri kateresa urenzeho n'andi menshi umereze. Oya, ahubwo nese ni gute usura umuntu udafite itike wowe? Jewe nakubwiye ko nta tike. Icyo gihe nta na telefone, siya papa twavuganiragaho. Twaje wazanye muze nimba. Sinzi undi muntu wanije ku bundi twavuganiragaho yari ya papa. Niba atari y'umugore we cyangwa se undi muntu wa hafi aho ngaho mu rugo. Kamatushe. Ndaza kugusura mana yanjye. Manza naravuga twari twatetsera. Mwari ese niba muza kuba mutatetse ntabwo nari kurya. Kubera iki? Isoni zanjye mbone mu kanwa. Ahubwo nta n'ikintu wamaye. Waranze ubwo ngubwo niba nta kintu naguhaye. Cyangwa manza n'izo katresa urumva nari kuguriramo iki kari zisigaye. Amata ya katresa. Yego. Hari boro twankwaga ngiye na Eme yitwaga nuko akunda umugenda mukagura inshyushyu. Noneho ahantu bagiraga inshyushyu ishyushye bakayishyira mu ishashi. Ishashi isanzwe nyine ukuntu bashyiragamo nk'udukombe 2 nyine ukazana 2 nyine ake n'akanjye. Eme yabyitaga umwonko. Nari kukugurira umwonko nyine. Icyo kintu nakundiye mu Nyakabanda. Iyo nshyushyu ntahandi hantu nyeruka nyine bakamye nyine wumva imeze neza. Nibyo
nza kugusura ndinda naha nta kintu umpaye cyo kunywa ahubwo iki havuye natakaje ibiro icyo sinibyo ushaka kuvuga yarasaze wallahi oya ndi muzima nahavuye utazamfungisha shabe reka nkubwire ubwo se haba habaye iki tureke no kuvuga ngo ntazagufungisha na kiriya gihe hagira umuntu ubyidumbaguzamo akavuga ngo ngo niri ngo yaje gusura umuhungu ngo kandi ari umwana ngo yewe nawe wumvira utushingiraho nyita umwana wari ufite imyaka yuzuye boye nta myaka 18 nari mfite ariko burya njye nari nyifite ko uri kungira umusaza nanjye manza none nari mfite wari uyifite wenda nari ndimo ndayigeramo ariko rakarara sha ndakurebye uranyibutse ndakwibutse ubuto bwawe ndabwibutse urukumva umuntu uwo ari we wese ari kuvizamo akazanamo akavuyo nari kumukatira kubera ko nta nimba nta muntu ushaka kwivangira n'ubu ngubu nuko wamukatira nasha namukatira uwo ari we wese na buriya umuntu ashaka kuza kukumbwiraho ikintu mbizi ko ari cyo nkamukatira nose babimureba gute ubu nyuze ahantu bakambona mpagaze ndi kuvugana n'umuntu gutya ahubwo nyine ahantu hose ugiye aho uhagaze umuntu aramamagara ko mubonye aha yego ko ubwo se yaje kuhakora iki n'ibyo bikarangira ibyo ni ibintu bisanzwe kanjye nitonda ugenda umeze gutya ko nugenda uhengamye uzambwira ngo yabaye iki se numva nshobora kuvugana n'umuntu nyine bikakugeraho umuntu nyabake umuntu X nyine X gute se vuga umuntu w'igitsina gore yego w'igitsina mugabo muvuganira iki nyine dushobora guhagarara nkamusuhuza turi nko kuvugana iby'akazi umuntu wese uzi ko kwandikira uzi ko akuvugisha anyandikira gute atari ibintu by'akazi uhubwo araje apfa aricwa n'iki ngiye kujya ubateza amahembe mana we ngo ukajya kumva ngo bamuroze ihembe kera hari ibintu najyaga numva Igisenyi ngo ahantu biti Inyamyumba ubwo ni inyuma hari uruganda rwa Bralirwa ruba nyine nako actually narwo ruri Inyamyumba hari uruganda ruri rwa Bralirwa hitwa Inyamyumba bagiraga ngo ibintu ngo bitaga ibitama yego ngo bakaroga umuntu ngo ibintu by'ibitama numva nakuze mbyumva gutya ariko ntago na n'ubu nyine umbajije ngo ibitama ni ibiki ntago wabona yaragenda agatama simbihamya ko ari ukugenda nko sinzi ko ari ukuba nk'intama cyangwa ni nk'ibintu bari kuvugiramo nyine uba nk'ikizabe byashoboka abantu bazi ibitama babitubwira ibyo ari byo ibindi ni ugukubitisha inkuba nabyo narabyumvaga nta muntu urayikubitisha se bishobotse ariho nayikubitisha ariko mba numva ndabitinya nyine mba numva abari kubangikana Imana kuko bishobora gukunda ushobora kubijyamo ukabikora nyine bigahura wenda bikaba kwa kundi ukavuga kumbe bya bintu birakora so icyo gihe utangiye kubangikana Imana ikintu wakomeza ugasenga yego ariko hagira nk'ikintu kikubaho utishimiye ukajya muri bya nuko uzi ko bishoboka which is not good ntago ari byiza gukunda shirki ntago ari byiza kubera ko hari nk'igihe ubona umuntu ngo abantu benshi babazi ko ngo abantu bize ngo bagire ubwenge cyangwa ukumva umuntu aravuze ngo ngo kandi ngo yarize ngo ibiki noneho birababaza kubona uwo muntu iwabo batayeho minervale ngiye gutanga umuti ariko ni umuti w'umugore n'umugabo abantu babana batumvikana cyangwa se umubyeyi n'abana be abasiribateri ufite cyangwa se yapana umuti w'umuntu wibana nawe ngira wamubona oya ntabwo nawubona umva nyine umuti wo gusinzira utuma asinzira ko abantu benshi bibana ntabwo basinzira wallahi oya wo namuha yasinzira akasinzira bakamumbaza agasinzira burundu oya ashaka gusinzira burundu Imana ikazamumbaza cyangwa leta ikamumbaza umva nyine yego numva ikaze yego umuti wanjye ni uw'abantu babana batumvikana nimba umugore wawe atashye akahita asakuza ukimubona dufate amazi ukayajundika uyashyira nyine uyanywa apana kuyamira uyajundike nataha araza avuga nawe n'iminota 2 utari kumusubiza umuti arabukoze none ubwo umuti wowe utanze ni ukuvuga ngo umuntu nakubwira nabi atashye wenda kuki nabi cyangwa ubizi neza ko yatashye atahavuga nabi
ari ibintu bihoraho. Hari abantu babigirira ikintu cy'umunabi muri bo, buri munsi agataha avuga nabi nyine, ku buryo umubona nk'ariko atufata kiraje noneho turapfuye, guhita ufata amazi ukayajundika akaza akavuga, urumva ufite amazi mu kanwa ntabwo wabasha kumusubiza. none se ubwo bibaye ngombwa se ko ari kukubaza nk'ikintu ugomba kumusubiza kizima kitari icyo gushwana, ashobora kuba atari wenda ari kukubaza ikintu kiratuma nyine wa mutima wa munaba afite ushira, ukanga kumusubiza. Wabwirwa n'iki se ko nyine yaba n'undi ari kuvuga nabi? Iyo umuntu akubaza neza urabimenya uko byagenda kose, kuko uba umuzi. Rero iyo arimo arakubaza nawe kandi burizi impamvu abantu nimubifata uko biri seriye ni blague, ntabwo ngiye nanga imiti nta nubwo ibyo bintu mbizi, ariko ngewe nekereje nk'ubu gutanga imiti bibihakana. Hari umuntu wambwiye gutanga imiti. nk'ubu mfashe amazi nkayanywa, hari umuntu uvuga nabi nkayajundika, akavuga akabona ntabwo umusubije yakigendera cyangwa se akarekeraho araceceka, cyangwa agaceceka. Ariko iyo umuntu avuga nabi ukamusubiza, akavuga nabi ukamusubiza, ntabwo aba ari bo. Iyo nyine mumeze gutya oya ntabwo aba ari byiza. Ariko nanone kwitonda mwese cyane ntabwo ari byiza. No kwitonda ni bibi. Uzi nk'umugore n'umugabo babana bombi bitonda cyane, uzi ukuntu abantu bajya babamenyera. Twebwe bimeze gute hagati yanjye nawe? Ninde witonda cyane? Uvugisha ukuri mu by'urugo nyine. Ni wowe. Njye nditonda cyane, wowe ntabwo witonda. Njyewe nditonda, ngerageza no kubanira abantu, ariko undusha mu kubanira abantu mu kubanira abantu wowe urihangana cyane. Njyewe ahantu dutandukaniye ni hamwe. Njyewe umuntu ashobora gukora amakosa nk'atanu, yego, nkamwihora agakomeza, irya gatandatu ntabwo mwemerera ko arikora noneho. Ubwo ari ugenda yagenda cyangwa akaba ari njye ugenda, sibyo? Ariko wowe umuntu ashaka gukora ikosa rimwe, irya kabiri ukamubwira. Yego, niho dutandukanira. urabika ngenda bika. Ushobora kunkorera ikintu kibi pe, nkakibika, ukavuga tuwe ko bikose neri ntabwo yakibonye, cyangwa se nta n'ikintu cyamutwaye, ushobora kubika. Ariko ubwo umunsi navuze ukaba umwe nkavuga mpaka wirekura. Ntabwo aba ari byiza rero kubika ibintu. Nujya uzamere nyine nka Nyirijana, nimba nyine abonye ko yagomba kwandika u ugashyiraho i, ntagategereza ngo bizagende gute, arahita akubwira binarangira umutima bivemo. Mba mbona ari byiza we nuko hari abantu bigora kuba nyine wenda babana n'umuntu umeze gutyo, sibyo? Yego, birashoboka. Ariko urebye neza muri rusange umuntu uvugira aho ngaho bikarangira aba ari mwiza. Nta bintu byinshi. Ariko nanone ntabwo Imana yari bureme abantu bateye kimwe ngo bikunde, ntabwo byashoboka. kuko muhuye muri babiri mwese muvugiraho mwashiduka kubitana amacupa nyine, cyangwa none ikindi mwahuye mwese mubika ibintu nabo mwazicana buriya, kuko umujinya w'umuntu ukunze guceceka iyo uje shabuza ari umuranduranzuzi, aba ari mubi cyane. aba ari mubi, ndabizi pe, ni bibi. Nanjye nikomeze, ariko nta n'ikintu nabikoraho. Bereka nkubwiza ukuri, ntabwo nakubeshya ngo ngiye guhinduka akantu kose kabaye ngo njye mvuga. Oya, tumaze kuba twose waratuvuze hagati yacu. Hari utwo wabonye utaravuga wabitse. Nujya no kujya ndarana kasike. uza gushaka ahantu njyana ungurire speciale ume n'ibihumbi 2,000. Ibihumbi 2 by'amafaranga y'amanyarwanda. Kubera iki 2 gusa uvuze umubare wa 2? Ni shirki? Oya, 2 nyine nuko mbikunda. Ukunda inoti ya 2? Byagenda kose 2 ubifite muri Kigarura rya saa 6 nijoro. Nawe ufite abana 8? Ngewe bari abana banjye ntabwo ubu ngubu nyine ntabwo baratangira kurya. Tuvuge batangiye kurya ejo, 2 zabikira inoti. Ese biravugaga hatari uburisho byo bimeze bite? Reka nkubwire 2 kuno byagenda. Mfite urugo rw'abantu 7. Ikiro cy'ibijumba ni 500, nagura ibiro 2, si igihumbi. Nagura ibishyimbo bya miti bya Truwasi. miti bino bishyimbo nyine ndabizi nyine, imiti surumva ntabwo nayoberwa miti ibihari. miti ntabwo nayoberwa bya Truwasi nkabiteka bitogosheje. Yego, nkagura na voka ya desi
mwamuriye neza none yego ahubwo ingo zitazi guhaha zinumeho bakurebeho munumeho ubwo nimba kuwa mbere suriye gutyo bibiri kuwa kabiri warya iki none hinduranye twumve mpindure shyiremo nk'utuntu tw'utudodo cyangwa ibintu by'imiteja ubu ngubu wenda ni desa sibyo imizi bimwe bita imizi hari dodo hari n'imizi biratandukanye imizi cyangwa se wenda dodo reka tuvuge gutyo dodo za desa kumwe za desa ubwo nagura nk'imifungo 2 bitewe n'abantu 400 n'amavuta ya desa amavuta ya desa aracyabaho sheri yego 600 igitunguru cya senkani 650 n'ifu y'ubugari kiro ntangaye biba biterwa buriya n'ahantu kinazi ubwo mwarya kinazi kinazi se gute sha kinazi yo ni 500 ni ukugenda ahantu bagurisha nk'igihumbi ubwo bibaye 650 yego nk'ikiro cy'igihumbi muranasaguye none hawasagura n'inyanya wenda z'ijana cyangwa desa ushaka kugura iz'ibimene z'ijana inyanya z'ibimene ndumva mwagura n'imineke na furi mwazigura gaceza mukajya musangira umuneke twagiye biri kuwa gatatu bigabanya nanone kuwa gatatu umunsi wa gatatu wahinduye nkumve kuko turashaka noneho kurya isambaza zo kwa yitwa ndewa kwa Zani zo kwa Zainab isambaza kuri Kibiriza na oya ubuze ikintu nekereje ushaka kwita ugabanya amafaranga unsigira mwakoze kudukurikira urumva iyo mibare yose bari kunjyanamo bashaka gusanga bashaka kugabanyiriza amafaranga bansigira be wakoze ndongera ndagushimiye cyane byimazeyo njye n'umuryango wanjye turagushimiye wowe n'uhe muryango wawe abakunzi banjye bo kuri Ketchup ikindi turashaka brand dushaka ubutane tuza mu kiganiro muzaduha imipira nditseho Ketchup TV show tujya no mu mujyi tujya tugenda twambaye nyine brand ya Ketchup yego murakoze tuzabikora murakoze ku gitekerezo cyiza Imana ikomeze barebe ijisho ry'impuhwe